Bona numuki Rayon Sports ni ikipe ikomeye pe. Rayon Sports ibaye motive ndabagiye rwose. Yazagira ikibazo cy'amikoro cyo n'icyo kintu nifuza. 11 bagakwire kubanza muri mu kibuga uyu munsi ko mabona. Tugende twunganira. Kadime Ndiaye mwizamu. Axe ni Monsieur Propre Omar Nying agakina na Aimable. Kabiri afite na Ombarenga gatatu ya Bugingo Hakim. Kubera ko abakinnyi b'abanyamahanga bagomba kuba ari batandatu mu kibuga. Musa Aruna Majari baricara abanzemo niyo nzira. Nanjye ndaprefera ko Sefu yabanzamo. Aruna Musa Majari ni umukinnyi mwiza. Ariko ikibazo cy'abakinnyi batandatu b'abanyamahanga. Na Sefu na Majari ni beza. Arabanza uwo bita Aruna Musa Majari wabanza yicare bench. Habanzemo niyo nzira Olivier Sefu. Imbere ye bashyire Muhire Kevin. Akina umunani nta kintu cyumva. Bakinisha umuntu bita Rukundo Abdulrahman Paple abari ukina icumi kuko ni umusore muremure w'umuhanga. Rega n'ikintu cyagoye Paple ukimuriho tubiganire. Uyu munsi Paple uramukoresha kuri point ntibikunda. Umukinnyi buryo ugiye kuvuga ngo ari muri nako ari muri meforme cyangwa byanze kuko ibyo ashaka gukina wabimukinishijemo ahubwo we biramunanira. Ariko uyu munsi nimo umukinishije ku ruhande ubwo umukinishije ku ruhande ariko siwe yisanga ariko nari bwange kuwajya we mukinisha 10 rye urabizi ko afite karite ko ari umubitere kuko Robertinho akunze kuvuga ngo akeneye umukinnyi wo kwicumi ukina nk'ukina nka rutayizamu utajya kure ya rutayizamu niba Charles Barry ahusa hagomba kuba ari umuntu mu mugongo we w'umubiteri nawe kuko ari n'umukozi Charles Barry hari jya akora ibirometero byinshi kubera ko yabuze umuntu umugereza baro mu rubuga rw'amayina muzabire n'icyo kibazo regira. Charles Barry urashaka ko akora igice kinini cy'ikibuga aganiza mu rya adversaire kandi si umuntu ugira izo dribble zirimo ubwenge ngo amenye uko bikora ze no kumenya uko atsinda bisaba rero ko aratravaya Paple azemo ku icumi hanyuma urumva tugomba gushaka umuhinga w'umunyarwanda haryo bwo narababaye banga ko deja mfite Muhire Kevin mfite Olivier Kadera Kadimu mwizamu Omar Nyi ariko nibyo uziko abimbere noneho baba batatu turufurega yego nibyo ni batatu Muhire Kevin n'akintu munani pa player akine icumi wingi imwe iceho Aziz Basane Eranga Kang yatakije Charles Barry Robertinho yaje nyuma cyane asanga na za recruitment zarakozwe acyagera yatatse ko afite ikibazo cya barutayizamu Rayon Sports narwa kugikemura. Ubuyobozi bwa Rayon Sports bukubwira ko bwatanze amafaranga yo kugura abakinnyi ariko bakakubwira ko baguze abakinnyi b'abadefenseri n'abamediateri n'abawinga ariko w'umunya Senegal ngo bashobora gukina noneho ngarabuhamya Yes ashobora kuza gukina rero ekipe ya Rayon Sports ifite ibyo bintu bitayikorera bitarimo biratuma abakunzi bayo bayibonamo cyane kubera ko gutakaza amanota ku ikipe y'Amagaju bari bazi ko bayitsinze birangiye bakishyurwa igitego mu minota ya nyuma ikipe ya Marine Football Club kunanirwa kuyikuraho amanota atatu uri Kigali ni ibintu bitashimije abakunzi ba Rayon Sports. Rayon Sports rero iki kintu irakizi ngira ngo na Robertinho bigarutseho cyane mu minsi ishize agarara n'itangazamakuru yaravuze ngo uyu munsi niwo munsi wo gushaka amanota yacu atatu. Rayon Sports irategura uyu mukino nk'umukino ugomba kwifasha nayo gutegura derby ikipe ya APR Football Club. Rayon Sports irabizi neza cyane ko akanyenyeri kabo kava mu bafana no mu bakunzi bayo kunanirwa gutsinda Gasogi United bivuze ko muri match ya Rayon Sports na APR Rayon Sports yagiye irira inshuro nyinshi ivuga ati ntabwo twebwe tujye tugira amahirwe yo kubanza kwakira APR Football Club ntibidukorera ntabwo biduha amafaranga. Rayon Sports igomba gutsinda Gasogi United kugira ngo yongere igarura imitima y'abafana bayo yongere yibutse abafana bayo ko ihari ishobora kuzakora akazi muri shampiyona. Ni match bateguranye bari ku gitutu buriya Gasogi United nta gitutu iriho. Igitutu kiri ku ikipe ya Rayon Sports. Rayon Sports nta manota atatu ifite. Rayon Sports match ebyiri yanganyije ni match babonaga zikwiriye kuba barayibonyemo intsinzi. Ni match bagiye gukina bazi neza ko ejo bundi tariki 19 z'ukwa 10 bari buze gukina n'ikipe ya APR Football Club. Ni match bakeneye kongera kwigarura abakunzi ba Rayon Sports. Ni match yo kubereka ko ikipe ya Rayon Sports yari kuri iki avuga mu mwumve cyane kwizigira tuzi Rayon Sports wabuze amanota
ane muri atandatu bafite abiri kuri atandatu bafite abiri kuri atandatu utsinzwe na Gasogi ugira ngo Rutsiri hari Rubavu wayikura imbere murabizi ko Gatera rumwe mu bantu bagora ikipe ya Rayon Sport mbere ko bacyo na Pierre bazabaza mu kino bafite na Rutsiro bafite na Rutsiro mubyibuke Rutsiro kuri Gatera ahubwo bazava kuri Rutsiro bajya kuri APR kuko azahitaza ikipe Rutsiri ihagaze ite Rutsiri ihagaze ite manze mujye muri forme za Rutsiri ndi ari ni mikubita ntabwo yakubise Gasogi ubugesera isanzwe ubugesera yari yatsinze rega bugiye Rutsiri ifite atandatu ifite atandatu yari yatsinze ikipe ya Vision muribuka ko icyo kintu Rayon Sport kizirikana uyu munsi Rayon Sport ikeneye amanota atandatu kuri atandatu bagiye gukinira yaba match ya Rayon yaba match ya match ya Gasogi ndetse na Rutsiri hari ikintu kimwe rero ku ikipe ya Rayon Sport buriya Rayon Sport ubushize yagize ibibazo abantu babirebera muri angle navuga ngo zimwe na zimwe murabyibuka abakinnyi abo baragenda baruvumbo baogera n'abandi baza kugira icyo kibazo cy'abakinnyi bagiye wenda effective yabo irahungabana ariko muribuka ko Rayon Sport ni intangiriro za championnat zari zabaye nabi usika abantu buri icyo kintu banakibagirwa Rayon Sport yari yatangiye nabi inganya n'ama equipe murabyibuka hari kuri Pere amagaju banganya na nizindi match bagenda ba uko batangiye sezishize bisaba batangiye ingiye uramutse rero match ya gatatu witwaye nabi sibyo kuvuga ngo abafana n'uzababona kuri derby n'abafana sibyo kuba badari na equipe kwizeza abakunzi bayo ko igikombe cya championnat gitwara biragoye ariko se turebereye yo mu kibuga y'imezite bavana njewe ndababwiza ukuri uko narebye rero nk'ijisho ryanje yego si equipe mbi ntagari mbi kuko ifite eleme ya mwizamu reka tuyipange reka wenda tubanze tujye no kukantu ko gwango departement zabo wenda bakinnyi bose nitubavuge ese muri departement ifite umukinnyi wakora ikinyuranyo jya mwizamu afite Kadimu Ndiaye na pasi na pasi n'abazamu beza n'abazamu beza uyu munsi nyuma yo gukora ikosa kuri match y'amagaju zamu pasi yabisanga ko Kadimu Ndiaye wagize match nziza mukurange nanayirebye match nanayikoze ni no hantu nahise mvuga ni iyi Rayon Sport izagongwa n'ikibazo wenda cya management bigendanye na mikoro ashobora kuba ikibazo ariko Rayon Sport na Robertinho mwibuke za interview ze za mbere avuga ngo nyene abataka bizagorana gukina n'ama equipe akomeye ndacyafitemo ibihanga muri equipe discours yitandukanye y'ubu ngubu na za zindi kubera iki nyuma ya match ya Mukura amaze kwakira faringanye tuza kureba ubunini mu kinyi iki ubona ko yatangiye kubona ko ashobora kubona none ibisubizo na Charles Bar yagiye kuri pressure nyuma yo kubona batazanye indi rutaza amabari baje bivugwa ngo nabakinnyi bari aho bafaringanye yabonye ko none ofaringanye uje cyangwa yatangiye kubona mu kibuga wamufashije kugira ngo batsinde ibitego batsinze Mukura biramutera none nawe gukora cyane ko none competition yaje this is a match ya muri defense turareba tukabona Omar Nyingi Roble na Aimable ni sans faute muri materi ya kinnye nta kosa avuga ko bakoze kabiro mborenga bagatatu bugingo ake gatatu bugingo kandi ubwo afite abantu babari mu mugongo nabo babasunika yabaganije ndetse na Serumo Gwari Omar na Kabanga rahari ukina neza muri za match mikari kuryo nta kosa umubonaho no Inyanza twabonye undi mu defenseur twa Yusudiane ni mukinnyi cye nibyo biragaragara ko fitness itaraza ari karito aratuje ari pose imoso ye nziza azi gutangiza umupira azi gutanga ya long pass ya ma transversal no muri profonde ubona ko ari umukinnyi nawe ushobora kuza gera yamara kugira ritme bikanagorana kuvuga ngo ese Omar Nyinyi matches zose ubundi ni uri buzikine cya muri Median ni hamwe muho Rayon Sport ifite abakinnyi no Median irakomeye cyane irakomeye ku buryo irakomeye pe no kuyarinya ni naho hantu mbona Robert Nyashora kuzajya gwa mu mitego kumenya ngo ndakinisa nduri muri forum cyangwa se ndakinisa nde uri mu mpere zirita umwanya wa Aruna Musa Majaliwa na Olivier Nyonzima Olivier Sef gatandatu reka mbabwire aho ngaho ngoma gucura urubanza rutabera reka mbabwire amakosa Robertinho yakoze match za magaju ni na Marine yarazitsindishije hari igihe yigeze gukoresha muri match ya Marine akoresha abastoperi babiri akoresha Niyonzima Olivier Sef na Aruna Musa Majaliwa iki Median iragenda irapfa Wayiziritse ngo baribaza uyu muntu arashaka gukina umukino satira ngo uyu munsi agomba gufata icyemezo hagati ya Niyonzima Olivier Sef na Aruna Musa Majaliwa akabanza mu umwaka abanza icyiza nuko babanyamahanga n'ubundi baba bari kuri bench wamushyiramo wakavuga ati ndaza kubihindura wenda nemere gusakrifia umwe mu myanya y'imbere mu gihe wenda ramplasoma nakora riza na Majaliwa niyo mpamvu Robertinho n'umwungiriza we bavuga yuko ari umwe mu bantu b'abatakitisiye buri adasiga amufize amuzi ubushobozi bukomeye cyane birasaba ko baza kugendana na match bakaza kureba detail yose kuko Rayon Sport si ikipe ifite abakinnyi babi turavuga Majaliwa na
na Olivier Sefu. Na Sefu. Imbere yabo ari Richard. Hari Richard. Hari Kevin wa Akina. Hari Rukundo Abdulrahman Papley. Wena nushakumare ku 10 no ishimwe fisto. Na ishimwe fisto. Na wana bagayoko. Na bagayoko. Bagayoko kurya bari baravuga ati kwaza simbuye. Akaba ari ukora ikinyuro. Bagayoko. Ubundi mwamubanjemo. Urumva pressure yatangiye kuza. Imwe iba muri reyo. Urumva nabakinnyi buresa kubwira ati nge nubwo ntaragira icyo nkora pa play. Mvuye muri national ya Burundi. Nahamagawe ntarakora performance yambaye muri reyo. Ese mu kwa 10 ndasubira muri national cyangwa umutoza arankira ku Rwanda. Kugira ngo usubire n'izi match ebyiri. Abaturanye wacu wa Burundi kumenya ibibera mu Rwanda biroroha. Biraboroha. Ese umutoza kipe y'igihugu navuye muri Bugesera ejo bundi. Fisto nawe aravuga ati kuko mfatwa nka super sub. Nindamuka nje nsimbuye ndakora ikinyuranyo gituma umutoza none ubutayangirira ikizere kuri Rutsiro. Wumva imibare umutoza afite ikomeye. Aya makosa yarakoze. Reka tujye ku Rwanda. Ukiresha Fisto. Uyu munsi afite ibisubizo byamuhaye. Cyane bimaze kugaragara amacyo. Rwose nta kintu. Aje byamufasha. Yabaye ngombwa ko yitoza Rukundo Abdulrahman. Aba ni abakinnyi akora amakosa. Aba ni abakinnyi azana muri reyo mwamubizi ko ni ukugira ngo swadi ibe nini. Uyu munsi ari match ashobora gukininga nka Marine yabayemo izo za Rutsira ishobora kutamunanira, ariko hari match imunanira ukabona ko n'indi iri bumunanira. Niyo mpamvu baba hafi aho nubabana nk'abastata. Ku Rwanda bafite Aziz Basane, ku rundi ruhande bafite Elanga Kanga, ubu bafite Faringanye mane wihuta cyane, bafite na Charles Bane. Mate inyanza ya Rayon Sports na Mukura mwabana umwe Sefu yabaye mu match kuburyo ndakubwiye ngo na performance za Majaliwa yakoze mu ikipe y'igihugu twiboneye arakinisha nde wumve birasaba nyine ngo menye ngo ese adversaire niba afite amediateur bakomeye he, ese ni muri dribble, ese ni muri passing, ese mi bubaka gute, ese n'uburyo bwa triangle babanza guhererekanya umupira banyuza mu mande mu baratero, ese na ama true pass na ama long pass ko bazi guterura iyo mipira na batire kuryo mipira bayishotera kure. Niyo mibari tumuvuga ngo ndaza na wenda Sefu koko ari block cyangwa nyene Majari yo kubera ko wenda sibyo gukora block umupira arawusunika na wakawujyana n'umubora. Iyo mibare yose igomba kuza. Dore rero match y'Inyanza ikintu giye yansigiye kuri Rayon Sports. Ni naho hantu yahise ahindura ururimi umutoza Robert Nyavu Inyanza yishimye si ugutsinda Mukura gusa. Ni ukuvuga ngo cya kibazo nabonaga mu bakinnyi basatira nabonaga batamfasha nyuma yo kuva mu mvune Faringanye mbonye ko ari umukinnyi mwiza buryo wamfasha umutoza arishimye. Nta nubwira ngo akanga yakine yaramuretse ko yarasanzwe yamubona. Aziz Basane ajya kugira imikinire nk'iya hotera sinzi na mwarabibonye ikintu ataramenya n'ukubifinyora no ko byabyara umusaruro mu gutsinda buraho jena niyo yaberaga hatari. Sibye ko afite iyo speed ntabwo ari gucenga by'amatekinike menshi n'uko kwera imina agenda kurogera akabona izamu y'amashoti ya kure cyangwa ukamukorera penalty. Nicyo akeneye gukora Aziz Basane ni ukubifinyura. Naho ubundi iyo speed arayifite yakwera imina nawafashe kubuta kumukuraho umupira no kumukorera ikosa. Faringanye ni muntu ki? Ni umukinnyi muremure ufite kontrole ku kirenge, buri umukinnyi muremure ushobora kugiramo speed kwizigira agana holding umupira akaba yafata umupira akawukorana metero runaka agana izamu akaba yanakwera imina kuko Mukura abonaga ko ya Dominique ikipe ya Rayon Sports kuri match y'Inyanza. Ariko nyuma yo kuza kwa Faringanye umutoza yese akina system ya 3-5-2 ahita akoresha Faringanye icyarimwe ndetse na Charles Bane. Asaba Charles Bane kuguma imbere Faringanye akaba ari usa nk'umusegonda kenshi n'imipira yakiraga ku ruhande yahise ajya kugora cyane Christian wa mwana wa Mukura ukina kabiri. Ni naho hatangiye gukorerwa amakosa y'imipira bateraga ivamo iyo kona ivamo ayo makufra yaje gutuma Mukura isa nk'idome bayidominiye kandi ariyo yari dominiye igice kinini cy'umukino. Rayon Sports irishyura. Urumva ni umukinnyi ushaka kugutsindisha umutwe yatera ishoti yakora control abantu ko bamubonye mbere. Naje no kuganira na Ngabo ndamubaza nise uyu mukinnyi ko atari we twabonye cyajyaza nibyo ni iminsi ya mbere umutoza yari yamaze kumugaya murabizi ndetse abantu bamubonye kuri match ya zamu umutoza niyo ngiye no kumugara ko yaravuga ati umugare ari muri meforme cyangwa se ataraba tayari umukinnyi ari jya ite itera icyizere akagenda burundu. Nibwo ngabaza ati yari afite akabazo ni ari ka metatarse imvune yari yarayigize ituma urumvaza hari igihe umukinnyi anaza muri equipe ntavuga ukuri ko avunitse akajya bikinira kugira ngo approve cyangwa sataza sanga yarabuze umwanya atinze hanze ariko baje kwibona baramuvuza. Rayon Sports ni ikipe ikomeye pe
Rayon Sport ibaye motive ndabagize rwose yazagira ikibazo cy'amikoro cy'umuntu cyo kintu nifuza 11 bagakwire kubanza muri mu kibuga uyu munsi ko mabona tugende twunganirana Kadim Ndiaye mwizamu mwizamu Axe ni monsieur propre Omar Nying agakina na Imab kabiri afite na Ombarenga gatatu ya bugingo Hakim kubera ko abakinnyi b'abanyamahanga bagomba kuba ari batandatu mu kibuga Musa Aruna Majari waricara habanzemo niyo nzira nanjye ndaprefera ko Sefu yabanzamo Aruna Musa Majari wa numukinnyi mwiza ariko ikibazo cy'abakinnyi batandatu b'abanyamahanga na Sefu na Majari wa ni beza arabanza wo bitaru na Musa Majari wabanza yicare bench habanzemo niyo nzira Olivier Sefu imbere ye bashire muhire Kev akina umunani nta kintu cyo bakinisha umuntu bita Rukundo Abdulrahman Paple abari ukina 10 ko numusore muremure w'umuhanga rega n'ikintu cyagoye Paple ukimuriho tubiganire uyu munsi Paple uramukoresha kuri point ntibikunda umukinnyi buryo ugiye kuvuga ngo ari muri nako ari muri meforme cyangwa byanze kuko ibyo ashaka gukina wabimukinishijemo ahubwo we biramunanira ariko uyu munsi nimo umukinishije ku ruhande ubwo umukinishije ku ruhande ariko siwe yisanga ariko nari bwange kuwajya we mukinisha 10 rye urabizi ko afite karite ko ari umubiteri kuko Robertinho yakunze kuvuga ngo akeneye umukinnyi wo kwicumi ukina nk'ukina nka rutayizamu utajya kure ya rutayizamu niba Charles Barry ahusha hagomba kuba ari umuntu mu mugongo we w'umubiteri nawe kuko ari n'umukozi Charles Barry harije akora ibirometero byinshi kubera ko yabuze umuntu mugereza baro mu rubuga rw'amayina muzabire n'icyo kibazo rigira Charles Barry urashaka ko akora igice kinini cy'ikibuga aganiza mu rya adversaire kandi si umuntu ugira izo dribble zirimo ubwenge ngo amenye uko bikora ze no kumenya uko atsinda bisaba rero ko aratrava Paple agomba azemo kwicumi hanyuma urumva tugomba gushaka umuhinga w'umunyarwanda haryo bwa nababaye banga ko deja mfite Muhire Kevin mfite Olivier Kadera Kadimu mwizamu Omar Nying eh ariko nibyo uziko abimbere none baba batatu turufurega yego nibyo ni batatu Muhire Kevin akina umunani pa player akine icumi wingi imwe iceho Aziz Basane Eranga Kang yatakije Charles Barry tano twarabuze Paple Basane Erenga Kanga na Faringanye baza nyuma no wa mudefenseri Omar Nying se no muzamu batandatu nabuze ubundi yo kiye yarabare 11 numwango kuri bench arabafite abakinnyi bo kuza gusunika bagayogo araza gusimbura uwo bita Paple uwo bita noze Faringanye araza gusimbura Charles Barry uri murabyumva ari Let's turebe egwe ku Faringanye nabahaji nabaharu na Musa Majari washobora kuza kwinjiramo umukinnyi umwe w'umuwinga bagakina uruhande no muri za national rega nibyo nkubwira ngo umutoza Robertinho we ntiyiyiye arabufite afite option nyinshi ntarwitwaza gutsindwa match murakoze cyane ndumva ngira ngo mubisesenguye neza yaba ikipe ya Gasogi yaba ikipe ya Rayon Sports ni moya nibwo umukino uri buze gutangira kuri Stade National Amahoro Remera ariko mu gihe